Mumeze gute bantu mudukurikira umunsi ku wundi? Tugira ngo tubanze tubashimire mwese mukomeza kudukurikira ndetse no gukoza subscribe, nawe tutareka tuvuga ngo wakora subscribe, tujye kuri amakuru atandukanye tutugezaho umunsi ku wundi. Mu cyumweru gishize nibwo Miss Popularity 2019 Musabeni Josiane yitabiriye igitaramo cyabereye muri UR ya Nyagatare, cyangwa se University y'u Rwanda ishami riri i Nyagatare. Muri iki gitaramo rero yaje kugirana live talk, cyangwa se ikiganiro n'abantu bari bitabiriye igitaramo, ndetse baboneraho n'umwanya wo kumubaza ibibazo bitandukanye. Mu kiganiro bagiranye, Josiane yabanje kubashimira ukuntu bamwakiriye neza, ndetse anabashimira ukuntu bagize ubutwari cyangwa se bamutekerejeho ko bamutumira. Mu bibazo yabajijwe harimo ibibazo bitandukanye, turaza kugerageza tugenda tubasubiriramo uko yagiye bamubaza, ndetse tunabumvishe uko yagiye asubiza. Ikibazo cya mbere bamubajije cyagiraga kiti: "Ese Mwiseneza Josiane, waba ufite umukunzi?" Nawe. Ikibazo cya kabiri, umwe mu bitabiriye yaramubajije ati: "Ese Mwiseneza Josiane, ni ikihe gice cy'umubiri wawe ukunda kurusha ibindi, cyangwa se ikintu wikundaho kuri wowe kurusha ibindi ni ikihe?" Ibintu urebye byinshi ndabikunda, ariko cyane cyane mu bintu menshi. Nyuma rero y'ibibazo n'ibisubizo, Josiane yaje kubagezaho ikiganiro, abagira inama zitandukanye zizatuma babasha kugira ejo heza hazaza, ndetse baza no kwishimana, dore ko hari n'abahanzi batandukanye barabaririmbira, baratarama, mbega bikaba ari umunsi mwiza ku bantu bari bitabiriye iki gitaramo, dore ko bahigiye ibintu. Wowe wazanasohokera mu mujyi wa Kigali inshuti zawe kandi mukagubwa neza, aho n'ahandi muri Monaco Cafe. Tugane hano mu mujyi wa Kigali muri Tedemiri, aho tubafitiye ikawa zitandukanye ndetse n'ibindi biribwa bitandukanye kandi ku giciro cyiza.